Ambulance iza kubura, ndetse ibura tutabizi, kuko ngewe nkanjye nabimenye 8:59, kuko amasaha ya saa 7 hano mu mujyi haguye imvura nyinshi cyane. Gahunda ziba paralysé, bimwe ntibyakorerwa ku gihe, abantu ntitwagerera kuri stade ku gihe. Ariko bahageze mbere ntabwo bigeze batwinforminga bakwiye ko nta ambulance yahabaye. Ubwo twebwe aho imvura yahitiye rero nibwo twari tugeze kuri stade, tuhageze dusanga ikibazo kirahari. Duhamagaye ku bitaro batubwira yuko bamenyesheje umukozi wacu yuko ambulance itari buboneke, ariko bakaba bamumenyesheje 8:52. Ubwo ngo njye barashatse barambura kuri telefone, ariko telefone nkoresha ndi gusaba ambulance irahari, ndetse n'uwo duhamagarana dusaba ambulance arayizi, nanjye ndayifite. Ntabwo nigeze rero mbona appel ye kugira ngo mbashe kumenya niba koko yampamagaye cyangwa no kumpamagara iyo ambura. Ntabwo yigeze anyohereza ubutumwa kugira ngo wenda asobanukirwe ikibazo gihari. Ubwo juste nabimenye ari uko muhamagaye mubaza aho ambulance iri. Igisubizo yari yatubwiye ni uko ambulance zose ko ari enye, niba ari enye bagera sinzi, ariko yatubwira ko imodoka zose z'ibitaro bya Gisenyi nta n'imwe iri muri Rubavu, zose uko bagize ka ziri urgent kandi ziri improvisé, bakaba bataransferiye abarwayi ku ma hôpital yandi, bityo ko ntayo turi buze kubona. Ndamubwira: "None se kuki mutabitubwiye kare?" Ngo nagushatse ndakubura. Ndamubwira nti: "Iyihe nimero?" Ngo naguhamagaje tuzo. Ndamubwira: "Okay, ntacyo, ariko muba mwanatuhereje na message ukamenya ikibazo uko kimeze." Ubwo hari 8:59. Ubwo maze kubimpakanira gutyo rero, nahise njya kuri Ndengera ku yindi clinique ihari kugira ngo turebe ko twayikodesha, twerekeze kuba 9:00. Tuhageze abayobozi babo barimo comptable batubwira ko umuntu wotoreza ko ambulance isohoka mu kigo ari pasiteri nyiri Ndengera. Aduha nimero ye, turamuhamagara ntiyabasha kwitaba. Amasaha niko agenda ayinjira muri wa mwanya wateganyijwe, biza kurangira amasaha ageze pasiteri atarafata telefone kandi imvura ikiri Ndengera. Ubwo abari ku kibuga mbabaje ko bimeze, bambwira ko arbitre yafashe icyemezo y'uko umukino wawuhagaritse kuko kibaye hari hamaze kurengaho iminota 23. Ahubwo atera forfait gutyo, birangira dutsinzwe tudakinnye kubera icyo kibazo. Ariko ikibazo cyabayeho navuga ni uko batubwira yuko badukominitse, ariko bakaba baradukominitse bakererewe, ko njyaho nabimenyeye ni ayo masaha. Umukozi narahuye, none se ko atari wabahamagaye, ko nari natumye umukozi kugira ngo ababaze niba mutadusiga ambulance mukayibemerera, kuko atari bo mwongeye guha ubutumwa buvuga yuko itabonetse? Bati: "Niwe twahamagaye." Okay, ndabana nta kundi, bwimo ikibazo cyabaye ibisubizo barabisobanurana, birangira babyemera nabyo, kuko barayidutiza ntabwo tubanza kwishyura ngo tubishyura ambulance, ntabwo tuyikodesha, bayiduhera ibintu ku bitaro. Urumva ko ntabwo ari amakuru ariyo, ahubwo abaganga bayiherekeje babiri nibo tubasha kugira, nibo tubasha guha amafaranga 20,000. Nta nubwo ari amafaranga y'ikiguzi, ni nka serivisi baba badukoreye, ariko ntabwo ambulance muri rusange tuyikodesha. Nibyo byari byagomba gufata umwanzuro kandi uboneye, kuko niba bari bishyuriye serivisi ntibayihabwe cyangwa bari busigaye kuhama ntibayirebe, hakwiriye gushakwa uburyo ikibazo kigomba gukemuka kugira ngo buri wese abashe kubona uburenganzira bwe, kuko birumvikana barishyuye ariko ntibarebye match nk'uko bayishyuye. Ntabwo ari amakosa yabo rero, ahubwo baranatekereza ko ngewe mu minsi iri imbere ubuyobozi buzabatangaririza, kuko match tuzakira aha ngaha ni iya APR. Iyo match rero bazadutangariza, tuzabatangariza uko bizagenda. Bazaba bakiri ubuyobozi nta kibazo, cyangwa se ntekereza ko ubuyobozi buzababwira uko ibintu bizagenda, ariko nibaza ko bizagenda neza.